muri 71. Yo gukaza ile hajya nageze likuzina huko. Wageze? Ikuzina nageze. Ngarutse sanga rero sinashakurira sinanatubira nafiye ntabwo utavuze cyane ntabwo ushobora kwicyo ubwo ikuzimu wagezeyo bishatse kuvuga iki koko. Amazina ye yitwa Mukamurigo Amina. Hano ni mu dugudu wo muri Gatare. Njyewe nitwa Mukamurigo Amina. Kuganira nawe n'ubundi ntibibura gusa n'ibiba bikomeye. Uburyo avuga bitewe n'ikibazo cy'ubumuga afite byumvikana neza ko bisaba kubanza gushishoza. Namwe abakurikira iki kiganiro biraza kubasaba kugenda gutyo kugira ngo mubashe kumva ubuzima bw'uyu mukecuru uri ku myaka 76. Witwa? Alila Lutaliko. Izina neza ni? Alila. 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 Aya. Ya, ntabwo byoroshye. Mwitwa? Alila Lutaliko. Okay. Nta kibazo. Murabyumva rero bisa n'ibitoroshye gupfa guhita dubisobanukirwa neza. Yavutse agana mu mwaka 1944. Bivuze ko bafite imyaka 76. Yavukiye mu mudugudu wa Gatare ni mu kagari ka Nyanza mu murenge wa Busasamana mu karere ka Nyanza mu majyepfo y'u Rwanda. Ni nahatuye kugeza uyu munsi. Mukamurigo Amina avuga ko atibuka neza umwaka byaba byarabereyemo gusa ngo yari igitambambuga. Ababyeyi be bamuganirije inkomoko y'ikibazo yahuye nacyo. Bamubwiye ko yabanje kurwara ibyitwa ubugendakanwa. Ubugendakanwa ngo bwamufashe kwishinya yo hejuru. Birumvikana ngo haje kubyimba. Igice cyo munsi y'amaso cyose kirangirika. Jyewe rero navutse ndi muzima. Ndi umwana w'ishuti. Lade kuzatunga kuibere bw'iwacu naho ngo ibintu byafashe n'ibiye haruguru lade tubigenda kano none lade gufata n'ibiye haruguru rero ngo bikajya bibyinga bibyinga barangira iwacu miti bashyiramo bikabyinga undi bashyizemo bikabyinga undi bagangajya bikabyinga none lade kubyinga iwacu bajyana kwa muganga ngo narengeje cyangwa hose ntakibona ngo ngiye rero baravuga ngo iwacu bagiye hino munsi arayo mu bitaro ngo bucye bagiye kureba nka ntantatse nari ntibasha kuntibe nari narabivuyeho naka ngo nka ntantatse ngasanga byahereye aha ngaha byahereye aha biza gutya biza gutya ngo byikase byonyine iwacu bagiye bahamagara muganga arababwira baraza bya bindi byari leta barabicura barabikata barabivana ubwo rero nyine baratu iwacu barabitaro bukeye naraje koroherwa iwacu barataha nanjye naragije iwacu nuko babimbwiye. Ukurikije uburyo ababyeyi bawe babikubwiye wari ufite nk'imyaka ingahe icyo gihe kugira ngo tubashe kubyumva neza, hanyuma unatubwire ubwo bugendakanwa bwagufashe bwaba ari bwo bwatumye n'ahandi hose hagenda habyimba. Nyine niko byatumye amaso ntinabyinga rwose nibwo ngo byaje ngo ntugendakanwa ugendakanwa basi kaburaga gakira naho ibindi byaranze nyine ahubwo gatutunga bitutunga bitutunga. Ubwo rero nanjye
Wigira kubatizwa. Icyo gihe ubwo hari muri hetorero cye muri hedini. Ni gatrika. Mu gatrika. Wabuka nk'imyaka wari ufite icyo gihe. Hanyuma rero icyo gihe wigira kubatizwa wari umeze nk'uko umeze uyu munsi nk'uko tukubona uku nguku. Nuvuga ngo wamenye ubwenge usanga umeze gutya. None se kugira ngo mu maso hamere gutya ababyeyi bakubwiye yuko bakubaze ni ukukubaga byagenze bite? Sinakubwiye nibyo byikuyeho byahereye hano gutya birikata biraza gutya hejuru ya hejuru byaje bigeze aha gutya kirahagarara kirarereta ubwo nashaje nagira agaganga azanwe kasi agikura. Ubwo icyareretaga cyari nka hehe? Jaye naso nyine mu maso. Alaso lalazuru nyine naho hanze. Twatangiye utubwira ko byari ubugendakanwa byaje kugera ku maso gute ababyeyi bakubwiye gute? Ndakubwiye ko byafashe nimenyeye haruguru bikajyana na lalaso nyine bikabyindana nishiriya bikabyindana lalini yose bikabyindana. Nanjye niko iwacu nambwiraga ndavuga ejo iwacu nambwiye ibyo bindi byose ntabyeze kwe. Ni ubuzima butoroshye uyu mubyeyi yanyuzemo uhereye icyo gihe kugeza uyu munsi. Kurya, guhumeka, kunywa, byose bikorerwa mu mwanya umwe, nta mazuru afite kuva icyo gihe kugeza uyu munsi. Icyo gihe muri 71 nibwo ugarutse mu buzima busanzwe ubona ntabwo ubasha kureba. Bingana na twiyarakuye. Kugeza iki gihe. Reka rero duse n'abakomoza ku buzima bwawe uyu munsi. Ububayeho ute? Utungwa n'iki? Ese ubasha kurya? Bimeze bite? Yilale ntayicyo njya ndarya. Ndayeho gutya nyine. Yilale ntayifunguro ndarya. Nta kundi ndarya. Nigeze kugira ikibazo mukecuru munyihanganire ndankibabaze. Ku maso byo mumaze kutubwira ko bigoye kuva icyo gihe muri za 71 kuba uyu munsi mwaba mubasha kureba neza nkuko twari tumaze no kubigerageza hariya. Ikibazo guhumeka byo bigenda bite ko umuntu yitegereje atapfa guhita abona amazuru bimeze bite? Uvuga ngo mukoresha mu kanwa honyine guhumeka. Birumvikana. Ni inkuru bisa nkaho bitakoroha kumva ariko ubuzima abandi bacamo nawe yabunyuzemo. Yararambagijwe ndetse ashaka n'umugabo. Byari nk'inzozi kuri yo kuko yiyumvishaga yuko adasa n'abandi ndetse atameze nk'abandi, ariko buhoro buhoro yaje kwiyakira. Nuko rero biza kubaho. Umaze kubatizwa ndetse uhawe n'andi masakramenti atandukanye mu kiliziya, birumvikana icyo gihe. Uza kuba umukobwa w'inkumi, uza kurambagizwa. Byagenze bite by'icyo gihe n'uko kuntu umwari mumeze gutyo icyo gihe mukecuru? Yarareraga ubwo ni nk'imana yamwemereye.
n'imyana yanezanye. None se nimba mwibuka neza ni nk'abasore bangahe yenda baba barabarambagije byagiye bigenda bite nyine cyase narangagijwe n'abasore natwawe n'umwe yaje akanjyana. Umwe yaraje arakujyana cyane, yabanje se kubikuganiriza, yatumye umuntu yarabindaje. Ntabwo yigeze atuma umuntu ngo aze bari kubikubwira umukecuru kera ngo habaga habaranga. Ibyo gihe se n'ibyo nicyo kimwe tubwire nyine n'icyo gihe cyawe ngo habaga habaranga yariho nyine, ariko n'undi nawe yarabifite yazanye. Yaramufite bazanye. Rero irari kuri byayo duhita tugenda. Muhita mubana tubana. Umva neza uko yivugira, uko yari azi neza ko adashobora kuzagira urugo, kuko atumvaga neza neza ko hari uwamwemera. Nonese icyo gihe ukiri umukobwa w'inkumi nta mpungenge wagiraga, yenda ngo uvuge uti yenda sinzabona umugabo, abasore bazajya batanyitaho? Nanjye narabivugaga nyine, agaga tuzashaka ariko afite ubuzima. Igihe udafite ubuzima wajya kwisheta ngo uzabona umugabo. Reka data. Ubwo kwisheta ni ukuvuga gute? Ni ukuvuga iki? Kuvuga ngo uzabona umugabo. Nawe wari uzi ko utazamubona? Nari nzi ko ntazamubona pe. Usibye umwana akari yo. Yego. Ngaho rero tubwire iby'icyo gihe ukuntu wabitekerezaga, wumva wihamya yuko utazabona umugabo, wabitekerezaga aho iki? Wajyaga wenyine wicara ukabitekereza? Sa n'utwibutse ibyo bihe nimba ubyibuka neza. Ibyanjye byarangiye ntarugaga ntege kubona. None se umukobwa aba yararugaye agendera hasi yavuga ko yazashaka umugabo. Keretse umwana yonyine rukumbi. Nuvuga ngo hari abantu se wajya kubiganiriza ukabwira uti yewe nk'abakobwa b'urungano bawe uti yewe tugiye umenya ntazabona umugabo, hari abo wajya kubibwira? Ndetse bivugaga ibyo nanabitekereza. None se ubwo nk'abakobwa bagenzi bawe cyangwa abaturanyi ntibajyaga bavuga ati ese umukobwa kwa runaka buriya, bakagira nk'amagambo bakuvugaho, amazina yenda bakwitaga? Oya, nta bigeze ahinda gatsiri. Ntaharagara ibya data sinajya kubeshyera abantu pe, baranahundaga. Baranahundaga rwose, bakaza bakasura tukaganira. Nari ntaranugara bigeze aha ngaha nyine ngo tukajya tujya no mu bwatsi n'umusambi naranguhaga, usibye ubu ntabigerageza. Ukajya no mu rubohero? Mukamurigo nubwo atibuka umwaka neza yashakanye na Stefano Rukara, baje kubyarana abana babiri ariko baje gutandukana. Umugabo mwabyaranye abana bangahe? Babiri. Abana babiri. Ubwo icyo gihe wari ufite nk'imyaka ingahe? Icyo gihe nari mfite nka 30. Nka 30. Nibwo washatse? Abana barahari n'ubu? Bara. Papa wabo se abahe, byaje kugenda bite? Reka usobanure, kuko twatanye kera. Navuga ngo niba ariho hatariho nabwirwa n'iki? Kari kera cyane. Ibyo byagenze bite umugabo kugira ngo mutandukane? Uyu wari waremeye ko mushakana, byagenze bite? Nyine byagenze uko Imana ibishaka. Mukecuru watubwiye ukuntu byagenze, yashatse undi mugore arigendera, byagenze bite? Undi mugore yamushatse naraje iwacu, nararabyaye. Bya bindi byitwa kwahukana? Yego. Ubwo byari byaragenze bite? Nyine twarashwanye ndahaguruka, ndazanicara iwacu narakiriho. Mukamurigo avuga neza ko itandukana rye n'umugabo we ritavuye ku kuba yari afite ubumuga, ngo ndetse kuko yamushatse abizi neza ko abufite anabugaragaza. Ubu ntiwasanga yarakuzizaga ikibazo cy'ubumuga wari ufite? Rwose yakinziza aba yaraje kwivurira hano rwo yacu. Ntiyanderaga kandi rwose umugore n'umugabo iyo bajya kwahukana ntibafite utuntu twanafite twe mu nzu. Ntabwo ari ikibazo wenda cy'ubumuga ufite, wari ufite? Ntabwo ari cyo da, sijya kumubeshyera.
Hanyuma rero uri wenyine n'abana babiri, umugabo aragutaye, ubuzima bwaje kugenda bute mukesho tubwire? Tegeze ko nari hiri kumwe n'umukecuru wanjye. Umukecuru yaragumye akajya asinisha. Kuganira nawe bisa n'ibitoroshye bitewe n'uko atumva neza. Ni ikibazo avuga ko amaranye igihe kirekire cyane, cyaje ahagana mwaka w'1971. Iki gihe ngo yari yibasiwe n'indwara yitwa mugiga. Iyi yamuteye ubundi bumuga busanga ubwo yari afite, ndetse ngo yaranumuzahaje cyane ku buryo adatinya kuvuga yuko yageze ikuzimu ndetse akongera akavayo. Iki gihe ngo yongeye gukanguka asanga atabasha kuba yakumva, ubushobozi bwo kumva bwamaze kugenda. Kugeza ubwo kuganira nawe bisaba kumwegera cyane, ndetse ukavuga ijwi riranguye kugira ngo abashe kukumva. Ugogo navuye hariya nyine aho kuri uwo mugabo hahita haza indwara z'ingukuzigira ngo yaduka mu bantu. Waba wibuka umwaka? 1971. Yego. Ubwo iraduka rero ijya mu bantu iranyagura. Jyewe ngezeho nyine isitanditse. Igezeho idaca. Iyo ndwara ngo yitwaga gute? Ngo ni yari mugiga. Mugiga? Sinzi ukuntu izo ndwara bazitaga. Nyine ubwo yafashe n'abandi bose barazirwara ariko barakira. Jyewe nirwaye mpita ngendanira ko mpita nihina. Nicyo gituma n'aka kazi nyine karogaye nahwereye ngo nahwereye. Sibye ko Imana igarurira kure. Imana itarahoraho ibiganza. Aka kazi karakeranye nako karamugaye. Ni kubera iyo mugiga? Niba sinzi ukuntu nigaga nkavuga amazina yazo menshi. Kuko iyo ndwara yaragafataga bakakotsa. Barakotsaga? Iyo yafataga baramwotsaga. Njyewe narayirwaye mpita ndarwara ngera ikuzimu. Ndongera Imana iranganira rero ngarutse nsanga simbasha kugenda nkajya banterura. Inshinge zanagenda zari zikiriho bakantera inshinge nizo zatumye ngendera ku karande. Ubwo nyine nari ndi kumwe n'umukecuru wawe. Umukecuru wawe yapfuye ejo bundi muri 1989. Niho yapfuye. Mukamurigo Amina ubusanzwe ni umuyisilamukazi. Gusenga agenda bamurandase nk'uko niwe mu rugo bigenda. Ibi ni nabyo umunyamakuru wa Freemax TV yagerageje yifuza kureba nimba koko Mukamurigo yaba areba neza, ariko yaje gusanga ari ukumurandata kuko atareba. Reka rero yenda duse n'abagaruka ku kibazo cy'ubumuga bwawe. Mu maso bigaragara ko bisa n'ibiba bitoroshye. Ese ubu mubasha kureba neza? Reka da. Sinasha kureba neza. Iyo ngiye ngo ndahaguruka hari igihe nyora. Narangiye aho kuri resa ikagira igihe ngo byaratisatize ibintu. Narangiye. Narangiye byaratisatize. Iyo ngiye ngo ndagenda. Ngaho najya ntafite umwana turi kumwe. Ariko kugendagenda n'amaguru bisanzwe byo urabibasha? Ndabibasha ariko nabwo ntabwo najya ahantu hariya hirya. Ubu nk'aha mu mbuga twasa n'abagendagenda nkareba. Ngaho ufata akabando turebere ko hano yenda mu mbuga ho byabasha byashoboka. Washyikira none akabando kawe hanyuma kuyagurutsa urihagurutsa? Ndihagurutsa. Aha. Oya ntabwo ari ikizami. Ese aha mu mbuga iwawe hakuburwa nande? Bigaragara ko hari isuku. Ese mwebwe murabibasha? Dusa n'abatambuka gakeya. Harahakubura gisijya nkubura sinabishobora. Haraba hakubura. Ubu ni uvuga ngo nkani imbere yacu ntabwo uri kuhareba? Ugupfa kugenda gusa. Ni ugupfa kugenda. Yo, reka duse n'abasubira inyuma noneho. Nimba ari ugupfa kugenda, reka dusubire inyuma. Ntaho njya nta bintu ufashe akaboko. Ahantu hose bisaba ko umuntu agufata akaboko. Hanyuma ndagira ngo umenye ese ikibazo cyo kutareba. Twagaruka ku gasambi hano tugiye kuhagera. Aha, urumva ko twahageze. Hanyuma ikibazo cyo kutareba
ikibazo cyo kutareba cyo cyaba cyaraje ryari none kureba ikamaso urahumye sababasha kureba mwari muvuze utareba ufite uburwayi runaka ukagahumisha amaso washobora kureba oya ntabwo umuntu yareba none se nyine nonese ko hareba ufite amaso udafite amaso yarera gute nuvuga ngo kuva cya gihe rero mwatubwiraga cyo mu bwana bwanyu ntabwo mwongeye kureba icyo gihe byahise birangira nyine cyane byakwirakwizaho ndwara iyo ndwara na radiyo harya hari ngo muri 70 narimwe muri 71 yego kaka nyine hajya nageze ni kuzina huko wageze ikuzimu nageze ngarutse sanga rero singasha kurera ndanatubiye yarafiye ntabwo utavuze cyane ntabwo ushobora Ikecho ubwe kuzimu wagezeyo bishatse kuvuga iki koko wageze kwa wakuye warangije wakuye yasibye ko jimwana tabyemeye Mukamurigo yifashishije uburyo umwe mu bw'abayisilamu bajya bakoresha yeretse umunyamakuru wa Freemax TV ko ashobora kuba yasenga kandi anakunda Imana ku gipimo cyo ku rwego rwo hejuru aha yabigerageje Baziruwiha Abdurrahman we yavutse mu mwaka w'1986 bivugwa ko yarizwe na Amina ndetse amubera umubyeyi we wa hafi yamufashije muri byinshi nk'uko uyu Abdurrahman abisobanura yarangiraga ngakira bitanu byawe se kubera ko kuri abamukanye niyongera kuramutse ndebe kuri akuntu umusuhuza nyirawowe sheri enda bitanu ati ngondi ngo sheri kwe uvuze sheri niko kuri akuntu se umusuhuza muhamagara kuri ye nyine niko mukunda kubigenza uyu mukecuru turasanganywe ntaho navuga yuko ari we wandeze kuva mu bwana bwanje ubwo rero kumwita sheri ni nk'icyubahiro ngomba kumuha ni nkaho nakamwise mama haba Mukamurigo Amina ndetse na Abdurrahman bagaruka kubyifuza uyu mukecuru afite kugeza uyu munsi birimo ibyo kuba hatuye inzu ishaje yubakishijwe amategura yaramenaguritse ku buryo imuvira mu gihe cy'imvura nk'ibihe turimo muri iyi minsi ya ngira ngo rero kadute tunahera aho ngaho wibwira abakurikiye Freemax TV hanyuma duse nabakomeza no kubuzima bw'uyu mukecuru muri rusange nk'uko umubona unamuzi urumva yarakureze utubwire murakoze nitwa Baziruwiha Abdurrahman nkabanuye muri uyu mudugudu wa Gatare uko nzi uyu mukecuru narimaze kubabwira ko mufata nk'aho ari mama uyu mukecuru nanje namye mubona gutya navutse 86 urumva ko we ari mukuru ari nk'aho ari mama navutse nsanga ameze uku aho nciye ubwenge nsanga ameze gutya ariko imibereho ye abayemo iratangaje kurya arya bimugoye gufata urugendo murareba ko ari umwisilamu kujya gusari naho biti muganda mure ubwo adafite umuntu umutwara ngo amugezeyo ntago yarenga hano hari nubwo yigize kugenda hariya ageze mu mujyi hariya hari sitasiyo yaguyemo tujya kumuzana kubera ubumuga bwe ariko nta kundi nyine tugomba kubyakira yikundira gusenga cyane arasenga rwose ntago ibipindi bitanu ntago bijya bimucaho ibimusenga inshuro eshanu ku munsi mu gitondo saa sita saa cyenda saa kumi n'ebyiri
Rya saa moya n'igice. Mukecuru w'amasengesho yose urayasenga nta kibazo? Nta kibazo. Iyo arwaye ndasenga. Ubwo nubu nakerewe rya saa sita n'igice ntiraziragera. Ntabwo ziragera. Ntabwo ziragera. Ariko ni mu kanya turagira vuba ku buryo tutabangamira umwanya w'isengesho. Abdurrahman, hanyuma rero ubuzima bwe bisa nkaho butoroshye nkuko yatuganirije, nubwo bisa nk'ibigoye kumwumva ariko ugenekereje uratuza ukabasha kumva icyo abashije kuvuga. Uratuza kuko ubu na nubwo yumva bisaba ngo nimba uvuze hari ugutwi gusa nk'ukumva niko wegerezaho umunwa kugira ngo abashe kumva icyo umubwiye. Kandi ngaye n'umuvuduko nyine nshyira kwa muganga buri kwezi rero ubundi naguyeyo. Ubwo aravuga umuvuduko w'amaraso? Ni umuvuduko w'amaraso. Ya Abdurrahman, hanyuma rero ngira ngo icyo twari tugezeho ni ibirebana n'uburyo bwa contact kugira ngo wakwifuza wagira umutima ufasha abantu badukurikira n'abantu beza cyane n'abagaciro kuri twe tubashima umunsi ku wundi, wabaha contact zawe ku buryo wagira byinshi yifuza kuvuga cyangwa se kubaza kuri uyu mukecuru kugira icyo amufasha yabasha kuba yabanyuraho. Nimero bambonaho cyangwa uwakenera kubona mukecuru yamubonaho ni yanjye ibaruye ku mazina yanjye. Ni 0 7 8 3 1 8 1 4 6 8. Wayisubiramo? 0 7 8 3 1 8 1 4 6 8. Yanditseho Baziruwiha Abdurrahman. Okay. Ngira ngo rero ndumva twagana ku musozo. Hanyuma ikindi nifuza kukubaza, yabimbye ariko nyine kubyumva bisa n'ibingoye, amazina ye yitwa Mukamurigo Patricia cyangwa Amina. Mukamurigo Amina. Numvaga Alila. Amina. Amina. Impamvu wumvaga gutyo nuko n'ubu bumuga afite butabasha kusohora ijwi neza. Ndumva ari ako kantu nari nisoma natezwe ntabashije kumva neza. Ibindi ndumva nagiye ngerageza kubyumva nkuko n'abadukurikiye nabo baza kubitwara gutyo bakabasha kubyumva muri rusange. Ndumva twasoza, hari ikindi mwumva twabwira abadukurikiye mbere yo gusoza mukecuru? Hari ikintu mwiza nababwira, reka muzajya mwifura, muzajya mwifura, reka rero ko ndiho, reka rero ko gihumeka, ntimuntererane ngo mugende mwiherere, ngahe abashunga n'abashungereza. Mukamurigo avuga ko ibirebana n'ibyo kurya nabyo ari ikibazo kuri we kuko n'ubusanzwe atunzwe n'abagenzi cyangwa abaturanyi aribo bamufasha kubibona. Ibiremana n'imyambaro ndetse n'ibindi byifuzo bitandukanye byumve mu kiganiro agiranye n'umunyamakuru wa Freemax TV wari wamusuye. Hanyuma rero ibijyanye n'ibyo kurya ni nk'iki mubasha kurya? Byo kurya yari cyane yari ibishyimbo ndabiteka bigashya cyane, n'umuceri ndabiteka bigashya cyane, ndetse ikibera kiribwa cyose iyo umwana ikintaye ni ukugiteka kikaye, niba ari n'imyumbati ikagenda igashaya, imyumbati ikomeye sinshaka kuyirya, ibijumba bikomeye sinshaka kubishyira kubirya, ibishyimbo bidahiye neza ni ukugerageza ngahirikiraho, ntabwo ngashaka ntabwo nyine nagira ngo ndakanjakanja, mbese cyose igitoki nicyo ntiye kurya cyoroshye ntarya. Igitoki cyo kidakomeye cyangwa ibirayi nk'umuceri. Umuceri nawo ndawurya. Umuceri urawurya nta kibazo? Nta kibazo. Ibirayi nabyo nta kibazo. Izi ni indyo za kizungu se? Reka mpere nko aya inyama zo naba nigeze nkana ntabwo wazirya nazo. Kenyere se kari cyo cyarazanye nazo ndaziteka zikagenda, turaziteka zikagenda zikashaya, nkatanyiza intoki
ukajya ufata duto dutoya ubundi ugasoma n'agasosi ugahuta n'agasosi usabura nk'umukati wabasha kurya ndawurutse irindazi nanjye byoroshye keretse bimwe bikomeye ariko ibyoroshye ushobora kugerageza ndarutse ayoroshye ndarutse hanyuma rero ni nk'ibihe byifuzo ujya ugira muri rusange nubwo akenshi ndabona twagusanze uri wenyine bisa nk'aho ubuzima butoroshye kuva icyo gihe kugeza uyu munsi ni ibihe byifuzo ujya ugira yenda kumva byakunganira uri mu zabukuru ushaka byayunganira yego ni inzu irazwi y'imvura iguye ntabwo mbona aho nicara ntitubona aho twicara ariko tugendeye ibintu ndi kumwe na nyina w'aba bana turi kumwe iyo imvura iguye ni ugufata iyo ndasafu igasuka kebwa iyo aba ari kuya nyinshi hose ikaza ntubona aho nicara njyewe rero ndasaba wenda aya mategura nabo ntera inkunga bakayasubiramo bakayasakara neza wenda yabura bakayongera bakayagura bagashyiraho icyo cyifuzo mfite n'imvugi nta kigenda inkunga nicyo cyifuzo mbega nunga afite ibindi byose yari kazabikora nyine ibirebana n'ibyo watubwiraga by'ibyo kurya se by'ububasha kubibona mukecuru iyo nari bitayuriye ndabibona yita iyo ntaruye icyo mbibonesha mbibona ubwo bivuze ngo ni nk'abagiraneza bagira icyo baguha ariko fata na vipi ufata na ka vipi iyo yabonye nyine ako gaceri ndakagura nibyo bishyimbo nkabigura ubwo barangahe ngiye kwibaza ko fata ngiye kwibaza ayo ranga nyine ubwo aba ari nkangahe cumi n'umunani ubwo ni mu gihe kingana iki ukwezi kurashira ariko bakahita bayaduha ubwo bayabaha buri kwezi ariko nabwo hari igihe atinda kuza ntabwo nabihamya da hari igihe atinda kuza tukayafata mu kundi kwezi mukecuru amazina naje kuyamenya ngo ni Amina ese ndagaruka ntayiyakaga ntiyamenyese cyangwa yihereye irangamuntu irangamuntu nta kibazo si ngombwa amazina nayamenye niyo nari mfite impungenge zo kureba uko yanditse nabyumvise ni Mukamurigo Patricia Amina oya Patricia ntayiriho nta kibazo mwakoze rero kutwemerera kuganira ibyo bigaturika twebwe rero nka Free Max tugusezeranije ko tuzajya tugaruka tukagusura tuzajya tugaruka nibyo wari udusabye abadukurikirana namwe umunsi ku wundi mwabyumvise uwazagira ubushobozi uwazagira akanya ke yazanyaruka akareba umukecuru nabo babyumvise mukecuru amina aha ni Free Max TV online Gende Jeanne Ponce abiyumva mwakoze cyane kudukurikira aha ni mu majyepfo y'u Rwanda ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Busasamana uyu munsi twari kumwe na mukecuru Amina atuganirije byinshi ku birebana n'ubuzima bwe ubumuga yahuye nabwo ari umwana muto uko yaje gushaka umugabo uko baje gutandukana uko abayeho ndetse n'ibyifuzo bye bitandukanye birimo ikirebana n'inzu abayemo uyu munsi iva cyane isakajwe n'amategura nk'uko mubibona ni byinshi mwabyumvise muhamya ntashidikanya ko muri abagaciro kuri twe mukora byinshi bitandukanye indi nshuro twazagaruka muri uyu muryango hari indi nkuru tuvuga itandukanye n'iyo munsi mwakoze cyane